Nta kindi kintu kirimo. Umugabo ukoragora n'umukozi, Papa Sava, Mama Sava, Manu na Niwe. Igikobwa cy'icyuki cyambaye mini gisohotse mu kageto k'umukozi. Papa Sava kiri inyuma gitaka, ubona ko bagiranye ibihe bidasanzwe pe. Manudi hafi aho nawe ari kugenda avuga inyuma yabo, yongeramo umunyu n'agasembu. Batararenga umutaru bakubitanye na Mama Sava. Papa Sava ahita akonja, atangira guhindura ikiganiro kuri Manudi, yarakaye yanamwica kabisa, ati: "Narakubwiye ngo niba tuguhaye annexe yo kubamo wisanzuye, ntabwo tuguhaye iyo gusambaniramo. Uyu munsi wazanye uyu, ejo wazanye uyu, ejo bundi uyu, ab'amabuna adumbaraye, ab'amabuna ahwihuye, ab'amabuna atunaraye, ab'ibituza bituza imbere, ab'ibituza bigaye impande, n'ab'amabere yaguye. Ibyo bintu ntabwo tuzabikwemerera kabisa." Umugore ati: "Ariko narabikubwiye, Papa Sava, irukana amacuho uyu. Uretse no kuzana sida hano, hari n'ubwo azazana indaya ikamenagura ibintu ahangaha, igakomeretsa abantu, kandi nka nyir'urugo ntabwo iyo dosiye uzayikira. Nazinjya agenda." Papa Sava ati: "Nakora amasuku ndaza tubisubiremo mu kanya. Ahubwo umuhereza ibyo waruzanye, uze tugende muri ya projet turimo kuri banki, ngo baradushaka." Kuri ibyo bintu byose nibyo bashyize muri Amukurubana. utwo tuntu. Mama Sava ati: "Ku buryo se nagenda ntanakaraba?" None se- Papa Sava ati: "Ndakubwira ngo Jera yavuze ko Ndabona n'izuba ryaza. yavuze ngo dukererwa amahirwe turaba tuyateye inyoni, arahita yihera abandi, nawe ngo cyangwa urakaraba. ahubwo zijya ahantu Uzakaraba muri pisine wishimye sha." Bimwe basukamo ibifuro. Babaye nk'abagenda, indaya yumvise bagiye ku buryo yanakuzaho bitese: "Ubwo wa mugabo we, ko numva ugiye, ndishyurwa nawe?" Umuceri wose hasi. Papa Sava ari gukanura yica amaso. Duterura ayahe? Ariko byarenze inkombe pe. Mama Sava ati: Uretse "Ese Manu," turahita ati: "Ese Manu asigaye azana indaya akishyura, ukishyura Papa Sava? Ariko amahano aba muri uru rugora." Manu ati: "Ndengane gake mwa bantu mwe ni pe, be kurima ibisinde ngo bankorere." Mama Sava bamufashe mu mashinga. Papa Sava arwane no gukiza nawe bamwadukira. Manu ati: "Urinda unjwigiriza se? Si umugabo wawe wambwiye ngo azajya yinyeseburira hano mu cyumba cyanjye mbyitirirwe tukujijisha, azajya ngurira akantu, nanjye namenye." Nampereze. Nanjye nampereze edayeri, ukwezi kurashize. Bati iki? N'igikobwa cyava Bati iki, Papa Sava? Ntakeneye ya Mu mashi. bimwaro nawe ati, bati ngo nyine muri annexe mpakorera amakosa, reka akavuga ngaho ushyura ugenda. Ubwo ni Mama Sava ahari. Reka akavuga ngaho ushyura ugenda agende, hanyuma usobanure ibyawe na Manusasa. Nyine ubu ni nkaho ibyo nakubeshyaga ngo tujye kuri banki ntabwo birimo. Bavuze ngo iki? Ngo muri annexe, ngo iki, Papa Sava? Nyine muri annexe, uroye muri annexe. Ndakubaza, bavuze ko muri annexe ngo haberamo igikorwa. Makorera amakosa, makorera amakosa. Uhakorera ayahe makosa? Amakosa Okay, reka tubyoroshye. Ni ay'umuntu n'undi. Reka tubyoroshye, Papa Sava. Ubwo bivuze ngo, ariko Manu, numvishe uvuga ngo hashize ukwezi atakwishyura. Ubwo yazanaga abakobwa hashize N'igikobwa ukwezi kiva hasi yarayamaye. Ewe. Cyaje ejo yarayamaye. Icyaje ejo nta yandi. Cyaje. Ati: "Shyura ugenda Papa Sava, agende." Ishyura ugenda agenda. Akurimo angahe mukuru? Akurimo angahe? 30. 30,000? Yose. Umukobwa umwe mu 30,000? No, nuko transport isigaye ivuna. Oya, uvuga ngo uyu afite amabuno. Urabona se wabizana? Uyu watanga akazi n'abandi. Ngo transport iki? Yayivunda ko ngima bibiri. Umunsi se winjiza angahe? Yesu! Iyo mwatse itike umagaye. Yuma angahe ya buri munsi? Ariko Papa Sava, oya, banza wishyure ugenda agenda. Do guhera uyu munsi umva, uzajya unyishyura buri joro. Oya, ibyo ntubivuze. Uburakari ufite wabuzanye ibyo gusa. Reka. Ugenda agende. Ugenda agende. Bishyura ugenda agende, noneho we. Usigarane nawe Nawe na na Manu Manu noneho sasa. tuganire neza. Mwinjire mu nzu. Turebe ibyo ari byo. Dufate twembi gutya. Nkeneye kubaga, banza wishyure uwo wishyura agenda. Noneho arabaga. We nta nubwo uvuga byinshi, nuko njya nimuzibiranya nkamubwira: "Ujya uzakaraba muri pisine, apana muri pisine nawe byo bintu bimeze nk'umuvure." Abantu bajyamo bashyizemo n'inuza n'ibifuru, ukajya widumbaguza witera ibifuru, uterura akantu hariya Wumva ukajya. Bagiye uko. Kuko banki ngo nidutinda uyu munsi. Uragira ngo aragiye nyine ubwo. Uragira ngo aragiye nyine, uti ntawe Noneho bumpere. Wowe tugende, ihereza Manu ibyo dufite. Tugende, noneho tuvuga: "Ese Papa Sava, none ubwo ko numva mushaka kugenda, noneho ngende." Ndishyurwa nawe. Ndishyurwa nawe. Kwishyura iki se? None se Manu asigaye? None se Manu arasambana ukishyura? Aho wabutse muri geto ye. Ugahita ufata Manu. Manu, ndashaka Manu. Ndashaka ibyo bintu. Ati ndengane gake. Mbese udafata inusa wowe wajya ufatira. Gace nimo karimo ibisinde ngo mubinerekeho. Mubinkorere. Binkorere. Ubwo uvuze ngo iki, Manu? Eh? Uvuze ko ayo masinde bari kukuremera hariya? Genda ubyare. Izi nda ni izande? Ikimenyimenyi bambwiye ko ari munini mu nda. Umwana ni uwanjye. Bambwira ko nshobora kuba naraterura n'umuntu munini. Yego. Kugira abo bantu bose baceceke. Tugiye gukora. Singurwa urugi, singura na kurwara. Wenda ubushomeri butuma utangira gutoranya inzuzi mu muceri. Ubundi ninde muntu wakubwiye ko kuba ubaye umushomeri biguha uburenganzira bwo kwirwa uzitura abagore bose n'abakobwa bo kuri aka gasozi? Nta kintu winjiza muri uru rugo, ntaki. Icyo ushinzwe ni ukwirirwa winjiza abakobwa hano, umukobwa ava hano haza undi, umugore ava hano haza undi. Ninde ubwo burenganzira bwo kwirirwa usimburanya abakobwa hano? Ese ndakubwiye ko iyo nkoni yawe uzajya uyikubita aho ubonye hose? Ninde se kandi uwo munsi? Unanutse, ubyibushye, nabyumvishe ibyawe buhoro, ibyo nabyumvise. Ari kurepeta. Ndi kurepeta. Iyo ndaseka isongoswe. Sawa. Baguha agatenge ushyireho. Bari kumbeshyera muse. Hano natera inda ku manywa. Noneho nibwo wumva abantu bakomanze, wakumva bakomanze ukavuga ati, ukajya kubareba. Aha ntabivuga karabaye rero. Muze mubereke. Ni muze, ehe, nguyu rwose, nguyu ngahagarara songera. Noneho ukabazana, ubwo twengeye niba nari nicaye aha n'aha, wowe ukabashyira aha, nguyu bagahagarara nk'abareba hano. Noneho ukavuga ati ngaho subiza, kugira ngo nyine ntuhite uvuga ngo ni izanjye. Usubiza uyu mubyibuho w'uyu, uyu nguyu urabona ni bangahe bivuke. Hanyuma se uyu ndabona ko akiri gato da. Hanyuma se muhu. Urahita urabibona aha karacyari gato n'ibintu biracyuye waguze ibyahi. Niko papa Sava, ese amafaranga yo kugura amarangi uzayakura ko utazakura muri uru rugo? Hanyuma se uyu wera, uyu nguyu ko mbona izi ziri buvukire rimwe, amafaranga aravayo yo kubagurira ibigoma? Bako mufite mituweli? Ese mugira mituweli? Ko yatubwiye ko tuzabyarira muri privé. Njye yambwiye ko nzabyara muri privé. Ngo yakubwiye ngo iki? Bana gusubiza iby'imitungo kuko Oya, imitungo ye mwe murambwi ako se. Nabyo niyo wabivuga, ariko wirinde ikintu nashaka, mwirinde guhita mwumva Tuvuga ko inda nyine ari iyawe cyangwa utakwe. Ko hano twashwanyanaga ari njye agerekaho izina, ni nkaho we ari kubivuga abivugira uyu muhungu wanjye. Kuko uyu niwe wabateye. Ariko ntabwo turamuvugaho. Noneho ugahita uvuga, umwe akavuga ati mumubwire aze hano ibya mitiwere murimo kuvugana n'iki, yatubwiye ko tuzabyarira muri privé. Manu, hano ngo byagenze gute? Hano nateye, barambeshye ngo nateye inda. Izo nda niwe waziteye. Izi none se Aba bantu urabazi? Ndabazi. Ni bande? Uyu ni Inde? Ni besto, uyu ni besto. Umwana uba arishimye. Hanyuma se ngere. Oya, umwe ngo ni sheri, undi ni shushu. Oya, nta sheri urimo, ni besto, uyu ni besto. Ndi kumva umwana. Ntakabamo na classmate. Yego, uyu mwana yose. Jari kuko urakunda zitari izawe. Ndi kubaha imirongo. Classmate. Simoni. Erika. Ntabwo abikoze. Sibyo se? Wabikoze. Hereza akaringushyo. Yesu, sinabikoze. Wabikoze se? Nabikoze. Bikore kamera. Nabikoze mwana, ariko njye nabikoze. Yesu, sinabikoze. Have mwana. Ngende gukoraho. Wizana ibintu by'inkozi ndetse ntabwo ari ngibi, ntabwo nabikoze mwana, njyewe ndi umusirimu we. Twaba hano ni umwana. Ugahita umuhamagara no Oya, ugahita umwataka ahubwo nanone. Bombi nkabona umuntu agize atya inyama zinyujije hejuru y'igipangu ntumwirukanye, umuntu yambuye abakiriya ntumwirukanye, umuntu yirwa atesha umutwe abantu bose ntumwirukanye. Aramena ibirahure ntumwiruka nyine ibintu byinshi uri burundu arahanuka. None ageze aho atera n'amadubu nta kintu uri bubikoreho nacyo. Aka niko gasuzugura umunsi. Ntabwo ari amada ni inda kandi sinzoye kumva umuntu uvuga ngo subizi ntubizi inda ntubizi sibyo. Yatera umusozi wose. Nagatanga agasuzugura umunsi usuzuguza. Manu n'umuhungu wawe. Manu harya ngo ni umuhungu wawe. Nose mama Sava. Aho wamubyaranye n'uwo mwamubyaranye. N'iryo ndarimenye. N'iryo ndarimenye ko ari umuhungu wawe. Manudi turumbuka. Karame.